rero uyu murozi umva iyo umuntu abuza mikoro twabibonye cyambere yuko atuma wiyumva nkaho ntacyo umaze, kabiri agatuma wibaza ku byo mu buzima bwawe n'umuhamagaro wawe, gatatu atuma wumva uri wenyine mu buzima. Uzagasubizo kamwe kambwira turavuga ngo kubura amafaranga si ikimenyetso cyo kubura umugisha. Kubura amafaranga si ikimenyetso cyo kubura umugisha. Ushobora kuba utayafite uyu munsi. Cyane arenze ko ari wo mugisha. Ushobora kuba utayafite uyu munsi. Yego. Ariko ejo uzagira. Nzayagera. Ahubwo ukanuye ute kugira ngo yarebe. Ko amafaranga ntasengerwa. Barayakora. Amahame. Amahame. Anyumva. Kuba udafite ibifatika mu rugo si ikimenyetso cy'uko watakaje umugisha. Yakobo yagiye afite inkoni n'amavuta. N'amavuta yasiga ku musozi yatse yagendera aho ngaho. Baramunyanganya ibihe 10 ariko yahagurukanye amatungo ahagije kugira ngo Imana arishyiraho umukumbi. Rero kuba nta bushobozi si impamvu z'uko umugisha wagiye, ahubwo kanura urebe. Ikindi ugomba kwitonda muri iyi ntambara, ntugapimire imbaraga z'Imana ku bibazo ufite by'uyu munsi n'ibyo urimo. Pimira ku kintu kimwe cyitwa amasezerano. Ayatambutse ushime n'atarazumye ko Imana izabikora. Ayo isohoje ushime. Na itarakora wizere kuzayabona. Ahubwo kumanga ariko Imana wande kuri iki. Niba nkubwira ikintu gikomeye mukozi w'Imana, ntabwo Imana yaduhamagariye kugwa mu nzira. Yaduhamagariye gukizwa, kugubwa neza, gutabarwa, kurengerwa, kubona ibiduhagije tukumva kujya tugahaga, tukakira indwara, finale tukajya hehe mu ijuru. Kuremerwa kuzajya mu ijuru se? Cyane. Hagiye abanarahombye. Yego. So rero tugisengera abantu b'Imana bahuye n'intambara z'abadayimoni n'iki byose, ngira ngo iminota yo ku cyumweru bari iyo ngiyo simbizi ureba, ndavuga ngo icyo twita umwanzuro rero. Umwanzuro. Akantu rwose ngiye kubabwira. Hari igihe Imana itaguha amafaranga cyangwa ibifatika. Ntubibone muri iyo minsi. Ariko Imana ikaguha ibintu ibi bitatu. Icyambere iguha igitekerezo. Igitekerezo. Gutekereza kwiza kwateye Gideyoni. Gutuma akiza Abisirayeli. Gutekereza kwiza k'umugabo witwa Dawidi. Ngo yateguye iby'inzu y'Imana. Agiye kuyubaka Imana amubwira ngo yantunyubakire. Ufite amaraso menshi uracyarwana. Ahubwo umwana uzabyara niwe uzanyubakira. Nzamuha amahoro impande yose. Imana itimuha amasezerano 7. Iramubwira ngo ubitekereje gute? Iguha amahirwe. Amahirwe akuyemo ubuzima, icyo uzakora naho uzagikorera. Ariko biragusaba mindset yawe kugira ngo bashe gukemuka, bashe gutabarwa. Ibyo umurozi azangiza hari imbaraga zibikuraho. Iyo imbaraga zibikura ngo Imana ikugira mitatu kugira ngo bashe gutabarwa. Rero nshuti z'Imana, kuba nta kifite uyu munsi bisobanura ko umugisha wahagaze, ahubwo n'ejo birasohoka. Ejo birashoboka. Ejo hashize hari habi, n'uyu munsi ntihoroshye, n'ejo si heza nyamara, ariko ejo hazaza hano ni heza cyane. Tomorrow but one. Yego. To be better. Ntubyambukane kuva itariki 26 z'ukwezi kwa 12 mwaka wa 2025 kugeza ku itariki ya mbere ukwezi kwa mbere 2026 hari imbaraga z'amasengesho tuzakora n'umwe bw'abera ministries amwe na Reverend Jean Baptiste inevuga ngo ntubyambukane, wikwambukana agahinda, wikwambukana intambara, wikwambukana amakuba, ntiwambukane ya madeni, ntiwambukane ya ndwara, ntubyambukane. Ni imbaraga z'amasengesho akorerwa online kuri YouTube kumwe bw'abera ministries ndetse no kuri telefone, aho tuzakira buri muntu wese ufasha gusenga kuyo tongera kubyambukana. Ni igihe cyo kwambuka wemye kandi ugatambuka umeze neza. Crossover. Hallelujah, hallelujah. Kandi ntibagirwe the seeds of joy. Gira ubushimisha, gira unezeza, imbuto y'urukundo ntikabure mu buzima bwawe. Bikorera iwawe, bikorera nabo muturanye. Umwe bw'abera ministries ntabwo ari idini, si itorero, ntiryenda no kubaryo, ahubwo naho duhurira buryo bwa online, buri muntu wese mu itorero rye akawejwe muri ryo. Gumi wanyu naho hari Imana, the seeds of joy, hamwe n'umwe bw'abera ministries. Imana ibaha umugisha. Shalom.
Ubwabera Ministries amavuta kandagira amateka ubuzima bugahinduka. Reka nongere nkomeze nkwifuriza ibihe byiza, amahoro y'Umwami wacu Yesu Kristo ababane namwe muri ibi bihe by'amasengesho ndetse no mu bihe bizaza. Reka tugere tuti ntubyambukane, hari ibyo tugomba kwiyambura tukazinjira mu wundi mwaka twarabyiyambuye ibintu bikagenda neza. Amazina yanjye nitwa Jerry, turakomeje n'ubundi amasengesho arakomeje, ibiganiro nabyo birakomeje, kandi no kukubwira ngo Imana iracyakora nabyo birakomeje. Ndagusuhuje cyane aho uherereye, wowe uri mu Rwanda, wowe uri hanze y'u Rwanda, wumvemo ikaze. Nimba ugeze hano ari ubwa mbere, kora subscribe tujye tubana buri munsi mu biganiro bya buri munsi. Ariko nakurarikira cyane cyane aya masengesho turi gukora. Abantu bari mu Rwanda no guhamagara ku manywa, abantu bari hanze ho nibwo bikunda bitewe n'amasaha, kuko wenda dushobora kuba twe turi nijoro ariko mu bindi bihugu ari ku manywa akaba ari bwo uhugutse ubonye akanya, nta kibazo. Ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na Mushumba nk'uko bisanzwe. Waramutse Mushumba? Waramutse amahoro. Umeze neza cyane cyane. Kuri kino cyumweru umeze neza, mu kanya ni amateraniro. Yego. Niyo mpamvu nifuza ko tugomba gusenga Imana, twegereye Imana, abakozi b'Imana. Tumuri amasengesho ntubyambukane, ntubirarane. Iminsi yo kwambuka iregereje, ntiwambukane agahinda, amarira, amaganya, iterabwoba. Umunsi w'ejo twishe umurozi, turamushwiragiza, tumukuye amenyo, tumukura inzara, tumukura izamano, tubaga ikibuno, abura aho yicara, dukubita amaguru, abura aho agenda, twahonze impanga ntiboneka mu izina rya Yesu. Yabaye ikibura buryo. Imana yaravuze ngo umurozi ntakabeho. Gisi mukeneye rero, ntago ari wanditse Bibiliya. Arakatsindwa. Ndamutwika, ndamukura ururimi rw'imbere n'urw'inyuma, ndamukuraho isonga y'ururimi, ndamucecekesha, ntakavuge, ntagakore, twiyumve, ntakarebe, ntakabona aho ujya, ntakagira abatwara. Ndamuhonda inyundo yitwa Umwuka Wera, nongere mubagisha ijambo ry'Imana, ndamutwikisha esanse yitwa kuko Umwami yanazantu batumana mu maso yanjye imbaraga zawe aba yariye bose Umwami Yesu, kandi urusyo yashaka kwikoreza rwikorera yumva uko bimera apfa ryo sijya bivuze umuroza apfi. Ntubyambukane, ntiwambukane izo ndwara, ntubyambukane, Imana igutabara. Uyu murozi mu muje icyerekeza, aragahuma ku manywa, arakagenda nijoro, arindagira, aragakora ku zuba, habura arakabura iyo yerekera. Uko ahiga ubuzima bwawe, Imana ihiga ubwe. Amen. Ndamubinze, ndamubiranduye, ndahiritse, ndarunduye, mvanyeho inkuru ze n'amateka ye ku buzima bwawe. Piseri bamenye imbaraga z'ibanga. Yego. Nawe wagiye kuraguza ugaterekera, wabuze uko ubigenza ujyayo, nubwo watanze ibitambo mu bapfumu, biracyakuririmba inyuma. Nawe hari icyo ukwiye gukora kugira ngo ubashe kubohoka. Nibutse abantu afite indasago bose burya banywanye n'abazimu. Kabisa. Usipo pendo banywanye n'abazimu. Baruguca, ubwo nibaruguca hafi ya sex, kubona urugo n'intambara. Baguciye mu ruhanga uzajya ubona bikezeze. Ubundi baguca mu ruhanga, mu kuboko, hano imbere ku mano n'inyuma mu bitugu, ngo umva hose abadayimoni barakuzengurutse. Ese magafa birakomeye. Ariko hari Imana ikuramo ibyo bintu. Amina. Hari Imana ihindura ubwo buzima. Haleluya. Ntabwo ngo umurozi n'umushitsikazi n'umupfumu ntakabeho. Kindamubika ngo amarira cyane Imana mukuye. Ndamupfura umusatsi w'ahantu hose. Hano nuko ndamufura umusatsi w'ahantu hose. Ubwo hari umusatsi hariho ingohe, hari mu matwi no mu mazuru, hari n'ubwo ahandi hose. N'ubwoya byo. Azapfa ari ku musozi yambaye ubusa bunga, arakabungera izuba riva. Uko ashaka kubuyereza abana b'Imana babuyereza Satani. Rega ni dayimoni turi kubuyereza mu izina rya Yesu. Imbaraga zisenya ibihome. Ntubyambukane. Gisintinyi umurozi ntakabeho. Tuma abana baba batinganye, bakabibisambu, bakanywa inzoga, batanga inzoga, bakanywa itabi rikabica mu gituza, akamujyana ukamubura. Umurozi ugutwara umwana ugasigara uri incike, ukabura icyo ukora. Kakwicira umugore ugasanga haduhuza na karanda honyora arakizwa. Oya apfe. Biravuze ngo akizwe. Oya agire gute? Apfe. Ariko ntakabeho. Ariko niyihana akavuga abo yishe, akabivamo, abana ubugingo. Ariko ukiroga ubwo muri make mu mwuka twamaze kubarangiza neza. Ibisigaye nawe uzabyiteje. Twifatire ikindi kirere. Ndashaka ko tuganira buriya mu bintu tugiye gusengerana kuri ko cyumweru. Yego. Imana iha abantu amikoro. Yego sha amikoro. Imana iha abantu bifatika. Amikoro ni ukuri. Ibaha ibintu bigize gute? Bifatika. Subaka nagake. N'agafaranga. Ibahe ku kanoti. Ibigiye wakoreye, yegiye wirukanyiye, Imana igwafatika ujye wishyura udafite ubwoba. Amujya kwishyura afite ubwoba. Ntabwo ngo ngomeza facture ngo ko yabemeshe wemereza.
undi ati apfunduraho. Buriya ngiye kukubwira ibintu acunga kuri fagitire ko bizamuka. Ikintu cya mbere gitera imibabaro mu buzima Silas wanjye harimo andi amaso nshaka afashwa nuko maze kwica umurozi wawe Silas mu mazi ariko oya nagende uriya murozi wo guhigira urugo rwawe ni ukuri nuko utaranzanira igitambo wowe niwe kenshi wowe shaka icyawe wogewe nzahita nkubwira ntigenda gusa nzakubwira akatsi ukura ku irembo ry'iwawe gusa ni akatsi gato ndakazi nzakakubwira ugenda ugakureho ubundi nzakubwira ijambo rimwe hari ukuntu hanze kubivugira kuri kamera reka dufite imbaraga byarubona bibigiye ataranduga ntarakuroga ndagenda icyatsi kirayi ndakibona ndavuga ni mu izina ryose ku Mana wantumye hari ukuntu gikuramo kikavamo cyose kikavana nk'umutima no muzi w'umutima cyo gihagaze na kakantu k'imbere ndavuga ndakuranduye ndasohora akanwa basege andusha umunwa se oya nabo bakoresha akanwa ndakuranduye nkuvanye yuhagarura igitsisi ndabigura cyugunye yongiye ubwo byakomeye no bimbaza nuko byara aferi yararangiye gusa muri bo bimbwire nyine no twihuse cyane hari ibintu bine bitera amakuba mu kubura mikoro ngira ngo uyu munsi ku cyumweru Imana igarurira uburyo yaravuze umukozi w'Imana ngo ndinde gusonza akugayisha kandi ugishaka nk'ibyo untunga mu buryo bukwiriye rwose kuko buryo icyubahiro n'ubutunzi n'ubwiza nibyo Imana iha abantu bayo se twe turi babi ntago turi babi iya amikoro tuvuga ni nk'amafaranga reka tuvuge mu mafaranga nivuga ngo iyo adafite atuma wiyumva nkaho ntacyo maze urisuzugura ntacyo uri cyo sira ndabeshya amafaranga amarayi ndi mu buryo bwiza iyo udafite amafaranga n'ubushobozi buri gihe wumva nkaho ntacyo umaze nkaho nta n'icyo uvuze nta n'icyo ushoboye abana bananiwe kujya kwiga kubera ko nta buryo so dukeneye umurozi wagutwarira amafaranga agutwarira ikirere akirekure maze ugire ubushobozi ni ukuri icya kabiri atuma wibaza ku muhamagaro wawe n'impamvu yawo sinari kubyumva ariko wajya gukora Imana itiburetse kora gutya utangiye akazi ariko se ndasambana ndica ninjye se wateye ese icumu mu rubavu ninjye wamaze abanyarwanda n'abanyamahanga ukibaza ku muhamagaro wawe ubundi bipfire ukaro ugasanga na wa muntu utazi aho urusengero ruri niwe ujya kuguza amafaranga ameze neza pe iwawe ubwana buraryama kandi kabyuka muri make iwawe hagize nko kwa muganga ukize asimbura undi muri make nibyo ngirimo ugasanga atuma wowe ubwawe batari kusemana nabigenze gute hanjye sinjye gutora gahunda njye hariya ni ukuryoshya icya gatatu iyo nta bushobozi bw'ubutunzi n'imbaraga no tugufasha guke iyo tuvuga so gutunga amamiliyari n'amafaranga akemura ibibazo byawe byo mu buzima busanzwe atuma wumva uri wenyine mu buzima yego sira ndabeshye umuntu akumva ari wenyine mu buzima ukumva kandi ikigusetsa maze kubura amikoro ubundi kandi ni nako kuri iyo udafite amikoro se ndukugira inshuti ntawe ndushaka kwiteza stress ntawe avuga ati ni ibibazo gusa bigenda ninda kwiteza stress nobody tangira uyagire yo kuna abashyitsi bagusura cyane akubundi barahumurirwa barabireba ngo tuzagusura hashize igihe kinini tutakureba bagomba kuza ariko barahumurirwa bundi nabyo umuntu yabyibaza bipfira he babwirwa n'iki ko amikoro yabonetse urumva barabibona rego umwanzi aravuga ati do kwa runaka byagize gute inyenyeri yaratse byaciyemo umwana yigahana umugore ahana dore baguze igitenge buriya abo kuri Noheli bo ntibaza ngo bazabigenza bate bameze neza baravuga ngo tuzarya iki bafite amahitamo ijambo turabigenza gute nako Noheli yararangiye bo kuri bonane yabonye Noheli irarangiye ntazi bya bonane ariko abandi bazi n'icyo bazarya nabo bazasohokera barabukinze bararangije hari uwitwa nzabigenza nte hari n'undi ubaza uti harya ubundi tubikore dutiku se murarya agafiriti ko mu mazi yakatogaje se abana muzabatembera nariyo se ntatiye dukodesha imodoka se urumva bo baba options andi we nta
nowe nta nzira, undi we afite amahitamo menshi. yavuze ukabyigemo ngo se ngo zumutse ziri mu mazi zokeje bimeze bite? nigeze kububwira umuntu umwe ni inshuti yanjye, ndamukunda uwo muntu nubwo akora ibinyanga byinshi ariko ndamukunda. usikaje umuntu akora amakosa ukazagera ukamukundira amakosa yako ntahandi wamujyana. ubundi yarambwiye ngo iyo amafaranga yaze mu mufuka uba yumva atahagarara hamwe kereka yamaze. aramukirigita mpaka magana abiri bijyana mu kabari bigashira kandi agasoreza ku bindi ntavuze. subwiye si karande mbi cyane itamuvamo, nashobora no gusakambura inzu ye, ariko ko nabonye ko amafuta araye ntaho namushyira. namwe nise baguha umureti wumutse cyangwa utumutse neza mpare ngo ariko pastor ngo umureti yumutse ngo nitose nta niyo nzi, niyumutse nta niyo nzi, nibyo special ntabyo nzi. umureti wumutse si igitangazo ko wumutse. arumva nk'urugero ngo uhaye aho umuntu ibyo aba atabyumva atabyakira. rero uyu murozi umva iyo umuntu abuze amikoro twabibonye cya mbere yuko atuma wiyumva nkaho ntacyo umaze, kabiri agatuma wibaza ku byo mu buzima bwawe n'umuhamagaro wawe, gatatu atuma wumva uri wenyine mu buzima. uza agasubizo kamwe kambwira turavuga ngo kubura amafaranga si ikimenyetso cyo kubura umugisha. kubura amafaranga si ikimenyetso cyo kubura umugisha. ushobora kuba utayafite uyu munsi, njye narenze ko ari wo mugisha. ushobora kuba utayafite uyu munsi, yego, ariko ejo uzagira nzayagera. ahubwo ukanuye uteye kugira ngo uyarebe, ko amafaranga ntasengerwa, barayakorera amahame. amahame anyumva. kuba udafite ibifatika mu rugo si ikimenyetso cy'uko watakaje umugisha. Yakobo yagiye afite inkoni n'amavuta byonyine, n'amavuta yasiga ku musozi yatse yagendera aho ngaho. baramunyanganya ibihe 10, ariko yahagurukanye amatungo ahagije kugira ngo Imana arishyiraho umukumbi. rero kuba nta bushobozi si impamvu z'uko umugisha wagiye, ahubwo ukanura urebe. ikindi ugomba kwitonda muri iyi ntambara, ntugapimire imbaraga z'Imana ku bibazo ufite by'uyu munsi n'ibyo urimo. pimira ku kintu kimwe cyitwa amasezerano. ayatambutse ushime, n'atarazumye ko Imana izabikora. ayo isohoje ushime, nayo itarakora wizere kuzayabona. ahubwo kumenya ariko Imana wande kuri iki. buriya nkubwira ikintu gikomeye mukozi w'Imana, ntabwo Imana yaduhamagariye kugwa mu nzira. yaduhamagariye gukizwa, kugubwa neza, gutabarwa, kurengerwa, kubona ibiduhagije tukumva kujya tugahaga, tukakira indwara, finale tukajya hehe? mu ijuru. kuremerwa kuzajya mu ijuru se cyane. tugiye banarahombye. yego. so rero tugisengera abantu b'Imana bahuye n'intambara z'abadayimoni n'iki byose, ngira ngo iminota yo ku cyumweru bari iyo ngiyo simbizi ureba. ndavuga ngo icyo twita umwanzuro rero. umwanzuro akantu rwose ngiye kubabwira. hari igihe Imana itaguha amafaranga cyangwa ibifatika, ntubibone muri iyo minsi, ariko Imana ikaguha ibintu ibi bitatu. icya mbere iguha igitekerezo. gutekereza kwiza kwateye Gideyoni gutuma akiza Abisirayeli. gutekereza kwiza k'umugabo witwa Dawidi ngo yateguye iby'inzu y'Imana, agiye kuyubaka, Imana aramubwira ngo ntunyubakire, ufite amaraso menshi uracyarwana, ahubwo umwana uzabyara niwe uzanyubakira, nzamuha amahoro impande yose. Imana ihita imuha amasezerano 7, iramubwira ngo ubitekereje gute, ko ntawe nabisabye, wowe ubikuye kwande. Imana avuga ngo kubw'ibyo, bami ba mbere biragaragara mu gitabo cy'abami, kubw'ibyo nguhaye izina nk'iry'abakomeye mu isi. umukozi w'Imana Dawidi aho imva yiri i Yerusalemu narahageze, ku isabato nta winjiramo, irarinzwe n'abasirikare. mu myaka 3 jeri uwo muntu aracyarimo? ntawe uriho. hari iki? hari izina gusa, hari izina nyine. ubitwa ba Dawidi ku isi bangana iki? nzaguha izina nk'iry'abakomeye. iyo ugiye mu mva ye gusohokamo ntabwo utera umugongo, ugenda usubira inyuma gutyo ireba, bantu bunamye. Dawidi arimo, harimo izina Imana yavuze, kuko yatekereje kubaka inzu y'Imana. kabiri iramubwira ngo mbabwire ikindi kintu kinejeje.
nzatoranyiriza ahantu hawe ubwoko nkubashinge ko batazongera kuva iteka. Niyo mpamvu ubona nubwo barwana gute ntawaba muri Isiraheli, ntawuzahabambura ngo kandi abanyabyaha n'abanyamahanga ntibazongera kubaburabuza nk'ubwa mbere. Bivuye kuki? Mu kubakira Imana. Umugabo ntangana uyu mugabo arahari. Igitekerezo nuko arwaye umuvandimwe wacu ngo abashe kudukorera. Ndi kugitekerezo ndabisubiramo suku ujajwe. Njye mu nsengero zose ntabwo ushaka kuba amafaranga ujyana muri toilette we kubaka toilette buriya. Nubwo nabwo amafaranga yo kubaka igikoni giye. Aya no mu rugo murazifite. Ariko se mu rugo mugira insengero. Njye ntanga yo kubaka urusengero. Kandi ngashaka intebe zo mu cyangwa ku ruhimbi. Buriya ari butere ntabyo nahakoze mfite uko mvuga ibintu byanjye. Aho ikarembure ntayobora bagitangira gufunga isengero. Mfata telefone nari naguze. Mfata amafaranga amadolari 400 nahawe na poso minyoni. Mbiguramwe imbaho z'urusengero ngo nkore plafo. Bashe gufata amajwi. Bya sound proof. Mbwira Imana imbaho nasitumye umugabo areba. Mbwira Imana nti Imana none nsubira kuri ya matushe sinarinze no kuyakoresha nkajya ngira gutya bakangoye. Nuno gafite nuzo kubona gafite mu ntoki. Mbwira Imana ngo Mana dore shigaje umwaka nkigendera ko nge numvaga ngomba kuba volontaire byanga byakunda ngakora ibi nkora kuko ibituvuga nge nawe Jerry mu idini ntibajye babivuga. Ntabwo babivuga. Wasobanura pasika wasobanura hari kandi hari hakeneye envelope. Ntabwo bikunda. Kuri kuba guhari kuravugwa ariko kandi twe twaje kugira ngo ukuri bashyize inyuma y'amarido tukuzana imbere y'irido kinyama gisubireyo abantu babiri cyangwa bihanganira imbere. Urumva? Mbwira Imana umugabo ntangana uyu nguyu. Mbwira Imana ni Imana dore shyizemo izi mbaho haba wa niba turi haba wa saa 4 haba wa saa 3 isengesho ryose rizavugirwa ujye mahe icyacumi kiri sengesho ringirire neza naba nkiriho naba narapfuye umwana wanjye ntazabeho nabi bakivuga izina kandi hano ndeba nabihize usibye wambaye nawe ndabibonye bangwe umunsi nuvuze ngo mwami Yesu wanabaye bugahita batashobora kuvuga ngo ngiye nkitwarira wantabaye akamumana mwami Yesu funatse cyacumi Mana wantabaye ubwo gihaza kutabara ntambabazo ntago ari butabara ngo ntambabaza asigare ibazo no gusengerwa n'abatabishaka n'abishaka n'abikunda kuko hari icyo navuze hari icyo havuze yego aramuga ati Mana shyize ibuye ryanjye ndisizeho amavuta nundinda ukampa amahoro nkagaruka singene ndi mbokoboko nzagaruka ahantu nzashyira urusengero rw'Imana ariko Peteri rero igitekerezo cyiza ba Petero barobaga icya kabiri Imana iguha umuntu Jerry yego umuntu uzaguhuza n'amahirwe yawe ako kantu niko ariko se umuntu izamuguha gute kandi ubica witwara nabi abantu babwira n'abahemukira izabiguha gute ntabwo ziri ijambo ntabwo urizi wowe ubwawe naravuze ngo cyagiye umukecuru ujya kwishyura ideni bamubwiye ngo iki genda utire ibibindi kandi ntutire bike tere byinshi yatiye ko batuzura uwo mutuzure se yakiguha nta kintu yaguteza umubare w'ibindi ungana n'umubare w'inshuti ufite none ko tubaniye nabi kandi Imana ikeneye guhuza n'umuntu uzakugeza kuri destin kandi wabiciye ntuvugana nabo ntubegera urabahunga ntiwisasosiye barapfusha ntutabara bararwara ntutabara bari muri groupe barakontribute wowe ntago ugira contribution mbega muri make uri muri groupe meze nk'umuntu urunguru aho kugira ngo baguseke ko ntacyo watanze wabuze n'ijana ushyiramo ngo babone ko ufite iyo ntego rega ntawe utazi ubuzima bwawe nta bintu witabira nta bintu ukora uragenda ngo ugenze batese Muraho gusa rero bana n'abantu gatatu soza Imana iguha amahirwe akubemo ubuzima icyo uzakora naho uzagikorera ariko biragusaba mindset yawe kugira ngo ubashe gukemuka ubashe gutabarwa ibyo umurozi azangiza hari imbaraga zibikuraho ngo Imana ikugira itatu kugira ngo ubashe gutabarwa rero nshuti z'Imana kuba ntacyo ufite uyu munsi bisobanura ko umugisha wahagaze ahubwo n'ejo birashoboka ejo hashize hari habi n'uyu munsi ntihoroshye n'ejo si heza nyamara ariko ejo hazaza hano ni heza cyane tomorrow but one to be better than today. Thank you so much.
mwakoze cyane, mukomeze kugira ibihe byiza. Umurozi ntagahumeke, ntakarye, ntakanywe, ntakicare, ntakagire icyo ari cyo. Ukundaho imyanda azayitwarane niyo yari yizaniye, bose bakubitwe bamenye ko Imana iri mu ruhande rwawe. Bwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Amen. Shalom.